3 kilometers Gorilla Fun Run mu rurimi rw'icyongereza ni kwirushanwa ryo kwiruka ku maguru ahantu hareshya na kilometre 3 ryitwaga ryari mu rwego rwo kwitegura kwita izina ku nshuro 12 mu Rwanda. Ryitabiriwe n'abana b'abanyeshuri bagera ku 120 baturutse mu bigo 9 byo mu karere ka Musanze mu mirenge ikora kuri pariki y'Ibirunga. Abahungu 61 n'abakobwa 59 bahagurutse gukina igisantere barangiriza ku biro bya RDB biri kuri kilometre 3 uvuye muri isantere ya Kinigi. Bahageze Maniranzi mu bahungu ku ishuri rya Kabara ari uri ku isonga akoresha iminota 30 mu gihe mu bakobwa ni igihe Tamari nawo kuri iri shuri ari waje ku isonga akoresheje iminota 45. Aba bana muri rusange batugaragarije uburyo babonye iri rushanwa banasobanura uko bumva kubungabunga ibidukikije. Haba nishimiye ko nabaye wa mbere nabanteye nabazanye icyo inkunga yo kwiruka. Haba mbasimiye nkaba nishimiye ko nabaye uwa mbere sibi gusa n'umundi mwaka nabaye wa mbere njye nifuza kuzakomeza kuba wa mbere. None se Tama ubona ibanga ukoresha ni irihe nyine ryo kugira ngo ube wakwiruka nkusiga abandi? Nuko nitoye. Uruhare rwacu mu kubungabunga ibidukikije turabyigishwa mu ishuri, natwe ibyo twigishwa mu ishuri n'abantu badukuriye nk'abarezi mu kigo tuzajya tubikurikiza ntago twaba barushimusi mu bidukikije. Umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwa Kabara Maniriho Jean Claude aba bana bitwaye neza baturutsemo yatubwiye impamvu yo kwitwara neza. Uko tubigenza akenshi ni imyitozo myinshi cyane yuko abana bakunda imikino yaba ariyo gusiganwa ndetse n'indi mikino. Umuryango Conservation Heritage Turambe niwo wateguye iki gikorwa ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu gishinzwe kwihutisha iterambere RDB n'abandi. Umuyobozi wawo akore Dusenge Valeri yatubwiye impamvu yo gutegura aya marushanwa. Aya marushanwa akaba yaragamije gushishikariza Abanyarwanda abanye Musanze muri rusange umuhango wo kwita izina ndetse no kubungabunga ingagi zo mu misozi miremire ariwo mutungo kamere dufite hano mu gihugu cyacu ndetse uzamura ubukungu bw'igihugu cyacu. Ubuyobozi bwa Pariki y'Ibirunga buvuga ko bwishimira uburyo abana bayituriye bumva neza akamaro ko kuyibungabunga. Uyu ni Oreste Ndayisaba umukozi wa RDB ushinzwe guhuza imirimo ya pariki n'abayituriye. Abana batuye hano munsi ya parike byumvikana ko ibijyanye no kubungabunga parike babyumva neza, yaba amakarabu cyangwa se no kuba basura parike, kuko tujya dukora imirimo nk'iyo ngiyo dufatanyije n'abafatanyabikorwa bandi bagasura parike kugira ngo basobanurwe neza ibirimo atari mu magambo gusa. Hanyuma hari n'ibikorwa byinshi cyane byagiye bikorwa n'aho biga ku mashuri, bagiye bafite amashuri twagiye tububakira cyangwa se n'ibindi bintu twagiye tubaha, navuga n'amakompiyuta, intebe n'ibindi, mu rwego rwo kugira ngo tuzamure uburezi, kuko muri iyi minsi turi gushyira ingufu nyinshi cyane mu rubyiruko kugira ngo bamenye kubungabunga ibidukikije kubera ko nibo Rwanda rwe. Muri rusange aba bana bahawe ibihembo birimo imidari, amafaranga n'ibikoresho by'ishuri. Ni ku nshuro ya kabiri iki gikorwa kibaye kandi ngo kizakomeza buri gihe kikazajya kiba buri buke hakaba umuhango wo kwita izina. Uwimana Emmanuel, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze.